Ubu ku 700,000 byanjye unyise mayibobo. Yewe, yewe. Amafaranga tugiye gukorera uyu munsi ni miliyoni, gusubira hejuru nabyo kujya munsi. Nitutayitahana turamenya ko tutakiri abakobwa b'i Kigali, turava mu kazi. Nshaka tukavemo pe. Ahubwo ukamubwira agatekerezo nungutse. Urumva tugiye kugenda, tumara kugenda umuhungu wese duhura nawe tumutereke. Urumva ubyanga nawe urabyumva ibyo Ibyo tumukorera. turamukora, turayamujyana nta n'ikintu nta n'ibindi. Akazi tugiye kugatangira. Umva ese ubu ngubu umunsi umva dore ko abamotari Abamotari. Byabyanga n'akamoto tugatwara. Twahindukiye kiri kukureba. Uramubona uriya usanga tukabona Ari amafaranga yura na moto, umbabarire pasi. Urumva, na moto. Umuntu akeneye amafaranga. Moto tugomba kuyitwara. Ubwo? Ubwo uwanjye namubonye, ahubwo nawe ugomba gushaka uwawe. So njye ngiye guhagarara hano ngutegereze, kumva wowe ugiye kugenda gusubira inyuma, ugenda yukiririshwa, njye ndaba ndi hano ngutegereje. Ntegereza aha ngaha ntarimo indaje. Banguka nyine. Meze neza. Ni sawa. Moto ze yawe yabaye iki? Eh? Moto yawe yabaye iki? Moto yanjye ifitemo akantu hano kagira. Kiragateze. Ifitemo akantu kagira mo hano hano. Iyi moto urumva atari esanse yashizemo? Sanse se kandi hano biri kunyereka ko irimo. Ahubwo ngwino njye kukwereka ahantu wagurira esanse. Urumva moto yawe mfite sisita hariya, moto yawe uraba yirinze, ngiye nkwereka ahantu ugurira esanse. Hano ruguru gatoya hari ahantu bacuruza esanse. Uriya urumva ari sisita, ngwino hano. Urumva? Esanse mbese ahantu bacuruza esanse uzi ko ari ukuzamuka ukagera Uriya, ku ntabwo ari Sonatube? ukugera ruguru iriya hose hose. Eh. Se ruguru yawe ujya kumara iki? Ni hano ruguru nkagenda ukagura esanse ukagaruka. Uyu ni sisita wanjye yasigara agira Ndi kureba moto. Yasigara agucungiye moto. Acungiyemo. Eh. Umva, iyi moto yanjye ni nshyashya, urumva? Ese ujya ngo njye Nta sindi kintu. kubibona. Kubibona Kubibona ni cyayo. Ntihagire umuntu ugira, dore nsizemo urufunguzo, ntihagire umuntu uza ngo akubwire Uyegereje. cyangwa agire ikindi kintu ugume udutegereze paka tuje, sibyo? We Simubanguka se. arayirinda neza, humura tugende ujye kukwereka ahantu bagurira esanse. Ariko Ubu ntabwo twizeye ko hano abavandimwe babiri ntabwo yabasha no gutwara moto. Ariko nanjye nabikeka. Ni esanse yashize, ubu ntabwo uri kubyumva. Ntabwo njye nzi gukora ku rufunguzo. Esanse yashize. Cyaze nzi kwicara nkayireba gusa. Sibyo, tugende. Eh, Urumva, umva sisita, uyirinde umva, neza. uyisigareho neza. Mubanguke. Eh, Ngombe mpite nshaka umuntu uzi gutwara moto, ino moto nyitwara. Burya ntabwo watuma undi mumotari. Umumotari. We tugende njye kukwereka, so ni ngombwa ngo tume undi mumotari. Munsi ubu ngubu mwana yanjye. Irakora neza iyi, ndayibye birarangiye. Wowe nimba ufite amafaranga kuri momo wazana Kuri momo nkakwereka. ufiteho amafaranga, ahita umwishyura. Yego ko mana. Eh, Umumotari nkawe atunga 700,000 kuri momo? None se simba nayakoreye? 700,000? Nayakoreye nyine. Nase ugira famille? None se njye sindi umusore? Njye ndi umusore, mba nayakoreye. Ahubwo mwishyure atuzaniriye esanse, njye nigenda. Oya, byahindutse. Iki se? Ahubwo subira inyuma wowe ujye kureba moto yawe. Ndeba iki? Jya kureba moto yawe. Bwampereza phone. Ntayo nguhaye. Iki? Ariko noneho wambona. Ibihumbi, ahubwo mbwira umubare wawe w'ibanga. Ndakubwira ngo ni hano hari. Umva, Bite? Ni byiza. Amakuru? Amakuru ni meza. Umeze neza? Uri umumotari? Hoya, ntabwo ndi umumotari se, ntabwo uzi ibintu byambayeho. Naguze moto, none umuntu tuyiguze nawe arambwiye ngo agiye kunzanira perimi. Agiye kukuzanira perimi? Agiye kunzanira Ibyangombwa perimi. yabiguhaye? Byayo, ku byangombwa byose yabimpaye, ikiri kubura ni perimi. Perimi nese ntabwo iyo ayikugereza mu rugo ukareba ukuntu ibyangombwa bigusangishayo? Umuntu uri kubijyamo nyine aramubwiye ngo irabonetse, ahita ati: "We hagarara hano nk'iminota 10 maze ngende kuyizana." Sinibaza umukobwa mwiza. Maze nk'iminota 30 mpagaze hano, nabuze umuntu byibuze uyintwarira cyangwa se ngo ni umuntu wahamagare na Tonde, phone. Hari ikintu kimwe natari kwibaza. Umukobwa mwiza nkawe, unatwaye moto nta byangombwa, hari umuntu wagufata ubu ngubu? Uyu nguyu ntabwo abizi. Ahubwo se ntabwo wose kuyitwara ngo untware? Njyewe se? Ngiye gutwara ndabizi, ariko Gutwara urabizi? Ndabizi cyane. Okay, ubwo Ndabizi nyine cyane, ntabwo cyane cyane ko uri umwana mwiza, urumva nyine nkuhetse byaba ari ifoto nziza. Ubwo se ubwo nabyanga? Ntabwo Ntabwo wabyanga. nabyanga kabisa. None se wantwaye? Nese ujya ahagana? Urufunguzo rurimo. Ngiyemwo kuno hano haruguru, ntabwo nta nubwo maze harimo urugendo runini, turegera imbere gatoya Njye ni turaba tugeze. ukugutwara nkakugezayo, hanyuma nkigendera. Ariko nizere kuri bunegere mutihankura injyana aho nari ngiye. Njye ndi buguhe ikintu cyose uraba ushaka, pfa kuba uraba ungejeje mu rugo na moto. Ikintu cyose uranyaka. Reka nkubaze akantu kamwe. Uribanya se? Ndibana. Igo. Ngo wibaye n'itike wanayibona ntari kuva. Okay, Wibaye se? ukitegera? Ni sawa. Nditegera humura wowe. Wow. Nditegera nta kibazo. Okay. Ubwo sinzi impamvu ubuse. Buretse ubuse urumva nakwizera ko umbwira kuri moto gutyo ukantwara pe buri? None utanyizera? Wapi, ntabwo byashoboka. Ahubwo wowe ugiye kumpa ibyangombwa byawe. Njye nk'ibyangombwa? Byawe nyine, umpe n'amafaranga yose ufite mu mufuka, umpe na telefone yawe, mbigufashe. Nituva kuri moto ndabigusubiza, kuko urumva ntabwo nakwizeraga umuntu duhuye gutya, ntabwo nkuzi nawe ntabwo unzi. Just ni gutya gusa nyine. Ibyo mbikore kuko ngiye kugutwara nkakugeza mu rugo. Justin, nkuhe ibyangombwa byanjye. Mbese ubwo uri kumva hari ikibazo? Nta kibazo, ndabigusubiza. Okay, it's okay, kuko uri umukobwa mwiza nta kibazo. Ubundi se umuntu nkawe ni iki natanga? Wow. Gusa ni ukuri pe ahubwo ubu se mbiguhera? Ndabigusubiza neza, uri kumva nabitwara? Ntabwo nabitwara. Kinga akira. Ubuse ariko iyi telefone irahenda. Yego. Irahenda, bayita iPhone 13. Ese hari ikindi ushaka? Na kano gatoya se? Nta byangombwa Ariko ufite. ndagutwara uraba wibana. Kwibana. Akira n'iyi kofa, ariko irimo amadolari, irimo nta kindi nsigaranye. Keretse n'ushaka no kunkuramo inkweto ngo tugende. Ubwo uri kumva utu tuntu kamwe, tubiri, dutatu, ariko turatuma ungira kuri moto ukurira gutyo gusa utukagenda? Ngo? Yego, nese si ndi kuvuga mu Kinyarwanda? Genda ubanze ushakishe ayandi mafaranga n'andi matelefone y'abantu, uyanzanire mbifate nyine, ubundi mbone. Njye nkuhaye telefone yanjye, nkuha ikofi yanjye irimo amafaranga y'amadolari, muha n'indi telefone nari mfite, none ngo njye kuzana ibindi ngo vipi, man? Nese ushaka nkubwire mu ruhe rurimi? Nawe ndi kuvuga uri kumva. Genda Mereze. ushake. Njye niba utemera ko ngutwara, mereza ibyanjye kweri na nigenda. Ubundi sinzi impamvu wanahamagaritse hano nta Ibese muntu ndaguha ugufatira. byawe. Mereza telefone yanjye wa mukobwa we, bitaza kuba induru. Mereza. Induru hejuru y'iki? Mbabarira umereze, kuko ntabwo umuntu unkora mu bwonko. Nanjye ntabwo umuntu nkora mu bwonko, ndetse ntabwo ndi kukubwira Ikinyarwanda ubundi. Tugende nyine. Ndavuze ngo Ngutware. genda ubanze ushaka andi, ndetse nakwizera moto sigura amafaranga angahe? Ngo wangu, reka da. Genda ushakire Ese ayandi ni matelefone. wowe wavugaga neza mu kanya, mbona uhindutse gutya? Genda ushakire ayandi matelefone, ayandi mafaranga. Ibi se nkuhaye? Ibi ntabwo bihagije ku buryo byanganya agaciro na moto yanjye. Ese kuri kunindira ahubwo? Ndi kugutindira? Ndavuze ngo mereza gira vuba. Reka nzenguruke noneho ayiwe. Nereza gira vuba. Udatera intambwe, ahubwo tera ebyiri usubira inyuma, utanyegera. Ariko Twumvikane. urankangura iki? Mayibobo nkawe tunga 700 kuri telefone gute? Ngwiki? Nereza ibyangombwa byanjye ni Ibihe byangombwa byawe mfite? Ibihe byangombwa byawe mfite? Reka nkwereke. Uranyereka ikizi? Njye ntabwo njya nkinishwa na za makangu. Iyi moto ndayijyana. Njye moto nayize imyaka 3, urumva? Iyo moto urayishaka? Ndayitwara da. Iyo moto urayishaka? Ndayishaka. Ngaho kirajyana. Ndayitwara. Jyana. Ubu ku 700 byanjye unyise mayibobo? Yewe! Yewe! Moto yanjye barayitwaye gasani. Moto yanjye se ko yari iparitse aho? Wow. Aka kamoto se iyo ni ya moto ya wa muntu? Hoya se, nicyo. Nicareho numva. Ubu natwe tugize moto mu muhanda. Kano kamiliyoni twari twiyemeje tukarengeje. Iyi kofi iwe, ndabona irimo amadolari na telefone. Mba na miliyoni twari twiyemeje twayirengeje. Amafaranga dufite mbere tutazongera gukora vuba. Ntabwo ari vuba. Ubu si iyi moto izajya iduhereza amafaranga buri kwezi. Turayishyira mu muhanda, irajya Ahubwo ituveshya. sira twagiye.